shaba kwikisa gutwanya twanyaga wundo kuza gukora hangaye namwe none batanye kugira wone perezida petuza gakuro kuko kica masaha nibyo koko tuzanamukuro karaka perezida kagomba kuvaho oya pe karaka perezida kagomba kuvaho perezida kagomba kuvaho none se umuntu nta namaji turagira ubusa bavuga ngo raka oh my god yo mom one uko bakarenjwesha gatuza kibyimbishisha ajyana n'umishana amafaranga yacu karyase zobonde gaherutse kungavura ibice rimwishyira hamwe sha umaze kubyima kurushaka n'ikarazi tuza kabambye nka kagoma shana yanze reba ni mama y'Imana ukuntu urabyicaye sha wowe ibigambo uvuze ndabyumvisha mbere kabiri mwice hano mwabinga No, ndagira ngo usubiramo amagambo wazo uvuga harya ngo narezi kisha navuga kabi ibyo mvuze ntago mbeshye waje gatuza nk'inungu nyuma se shara wedeho yumbwa ngo ndeza gatuza nka kinunguru ibintu uvuga usubiramo tayari umusanzu wawe ukwezi mise nitujya kugabana ejo muri cooperative umusanzu uzatanga mise nk'ukati igihumbi perezida narakabije pe igihumbi ni cyinshi ukareshya ikaze nkure handisa hanyuma se gasongo wowe ibibazo byo kwiba amagare no kuyiyagurisha uyagurana ibyuma wowe byarakemutse bombo clap no bombo clap akagabo ndagasiga ku nshingano ngiye gusura umuntu cooperative gakahita kayifite bombo clap perezida ko wicaye ibyo se birabareba mwabasenze kwicara bibabwica Mese Perez, ibya cooperative bigeze. Kagere mu cyambu rambaza ibya cooperative so washing. Oya shatse warakumenye nge narimbize kugewa. Icyo mfara ari ubunyonzi burenze abantu bugaba tura hasi. Urambaza ushinzwe iki muri cooperative abantu. Ariko nange nibyo navugaga da. Nibyo kwakubwiraga. Icyambere cyowe nta muzigo ndakurya, nta n'umuzigo ndanatwagiye ko ntwarira mu gashekero ukabutwarira kimigurwa wowe. Worumba duri ayo kubana. Kuza wicara se, kuza wicara. None se kucabira kure. Uyu mugabo kaje ukata wicara. Nicara kwa neshi mubaze. Na mu perezida yicara mu banyonzi. Ibyo bibaho. Kubera iki se nanjye nisanishije namwe kujya mubone ko turi kumwe. Niyo mpamvu twicaranye sha. No muzi se zaro tugiri. Aho se perezida ko atanga ubujana. Ko hano. Ara mushijagaho. Eh? Kucishinje ubujana. Ubujyu nagaragara nk'umunara wa gori yata cyangwa se umunara w'iburebure wihera burayo. Ubundi ugaragara nka uri igisambo koko. Seriye ni izina ry'Imana. Gose sha ko nagusigiye ku bantu ngo bayobore nagusigiye abantu ngo batote. None se Perez nanjye nagiraga nkuramo icyacumi wawe Imana y'u Rwanda nkabikeka ariko kumbe waza gureza gatuza nkagira wenda na perezida wacu kumbe nawe uri igisambo kigendera haguha nyawe ni uyu nguyu nakuzengeje gutuma ufite uburebure maze agasimugambira tuji uburebure niwe uzazana Yesu niwe uzamana n'imvura se tubimenye Perezida nako ntabwo uri perezida ko watsinzaga ubujura ko ngo ni iby'igari ubu ngubu njye nawe ndi umujura birataga uri nyatsi nkatwe twakasiriwe turi abanyonzi ko numva mwese mwanyibasiye ndi icyorezo basi njye kwivuza uburenzi n'icyorezo urakabije njya kwa muganga tuza ubwira bwake n'ubundi amafaranga yacu ajyaga agiye kubura ndarwara bwake wowe ko mbona wayirwaye nane nari amafaranga y'abayonyonzi urya ibisheke wirirwa wiba ibigori wiba iyo rwake wowe kwirwaye amafaranga yacu ayahe tuza ugiye kubura mburira he aha urakubonye ne gusa uragaragaye ndagaragaye koko ndabibona wagaragaye wibirusha cyara bara kubona ese muzibe cyo nagaje byabaza kwa jamona aha namunyo namukwa bose ndi bambo